Ibaze kuba inshoreke y'umugore wishakiye, ukaba ari wowe inshoreke mu rugo, ukaba uri inshoreke muri iyo Ukaba inshoreke y'umugore wishakiye. N'umugabo se akaba abizi neza ko uwo mutipe ahari. Sabe, njye nkundana na Shema. Shema ntabwo arabona ubushobozi, ariko Shema rwose arankorera. We are compatible, sexual compatibility buriya akenshi irakonta. Noneho wowe uraje, urankunze, ubinkizemo. Abagore turi ba nyamujya, iyo bigiye ungize umugore rero. Arabyemeye, umugore arabyemera, agukurikiye. Rero Shema, amafaranga yawe yasabye yawe ukorera atunze Shema, nimba atari yabona akazi keza cyangwa se nimba agafite. Njye na Shema, we are enjoying outside. Noneho nimva kwa Shema, numva umubiri waruhutse, ndinjira mu nzu narubiye. Umugore agataha yarakaye, nta n'ikintu Cyangwa se bimubwiye. wowe nimba nkuma mu rugo, wowe ugataha, wowe utaha usanga naraka amwe, sorry, ngo hindukira nkakubwira nti ndananiwe. Ndirwariye. Ndwaye umutwe, umutwe, warwaye umutwe, ndwaye ikibero, ejo ndwaye, ntabwo.